Iyo bamubajije batese kwa hanurema magasaro yuko umwaka wa 2024 utazagera madakikiye kwa takikiye ati buri imana ari isubiye buriya rero umuntu ukubwira ngo imana yisubiye reka nkubwize ukuri bivuga ngo ikinyoma cyane ibishaka cyambu w'intebe rero uyu munsi aracyeye bagiye kumubona umuriro yacanye ni wagiye kota bivuga ngo uyu munsi umuntu wari wese yamenye Theogene n'ibishaka wijejishirizaga mu bantu zibukakaye kwa ariwe muhanuzi uzi kuvuga ukuri adace ku ruhande niwe noneho ugezweho abo yavuze ko bagiye guhunga igihugu noneho n'ibishaka yarebye tike yayibuze aragenda asanga nabona ziriya miliyoni 100 sha arahita gitoroka byirutse ati dore igisamba iminsi yacyo ni 40 40 dore 40 yari ikwiriye Imana iratwikurura ikuraho umufuniko niyo mpamvu ubona n'ibishaka yavuze ati miliyoni ariko sha n'ibishaka miliyoni 500 ibihumbi 500 y'idolari 600 uyu munsi aracyakurikiranwe n'inkiko agomba kuburana mu mizi ku cyaha yakurikiranyweho cyangwa akurikiranyweho ko ntaragirwa umwe yafunguye byo gateganya nagateganya nk'umuntu uzaburana ari hanze bivuze ngo uyu munsi ntabwo yemerewe niryo dini ari kuvuga ngo byenda bibe mu mwaka cyangwa mu myaka 5 ni umuntu uri mu gateganya ahubwo navuge ngo nkeneye amafaranga nicikire nigende none uti ndashaka kubaka urusengero nta bakirisi tufite None se tuvuga ari kuvuga ngo agiye kubaka urusengero nta bakristo nta numwe afite kandi umuntu wemerewe kwaka inkunga z'urusengero ni umuntu basi ufite urusengero kandi ufite n'abakristo cyangwa ministeri nta na groupe afite bivuga ngo wenda araheraho avuga ati ngendagira kandi none muri iyi minsi ntabwo gushaka ibyangwa nubwo ari kubeshya ngo afite statut ntayafite ahubwo niyisabire yisaba yitwaje urusengero kuya twumvise church ni urusengero nyine ni komite y'abantu benshi ubundi uwo mwuka mubi w'abazimu wavuye izi banyabyubahiro natubwira ahubwo ko ari gushaka aha natanatoroka ahari busiga aba bari abana be ariko ushaka akabanza azasigamo abana sigama abana GS Imana ntiyamubwiye ko batazongera kumufunga ariko iyo mana niyo kaja Imana yambwiye ko shaka kudafungwa muri iyi season akazafungwa mu yindi Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe kaze cyane kuri mwese ibihe byiza tubashimire mwese mubana na twizere ko mumeze neza cyane niba utameze neza turakwifuriza kwihangana turagukomeje wizere ko ubuzima ejo n'ubujo bundi buzagenda buhinduka turongeye turagarutse turi kumwe na Carlos TV tukaba turi kumwe na Carlos nyirizina Uwihoreye François Carlos uraho neza muraho n'amahoro urashima yes imbeho y'ukwa kane nakavura gake gakuri kubona gute hagiye kuba umwana ufite nyina na se bakuru burayes tuvuga ngo wowe no minsi ngo harye umwana ufite nyina w'indaye shamba ni hata kwanya gatuvuga kubera imbwa hagataho ni hata kubera imbwa wasanga byo nibyo utinye kuvuga mbega ndabitinye Urumeze neza ariko. Ndao. Ni sawa. Bino biragenda neza. Uko bireba. Kuri Carlos TV ni fresh. Harabura. Harabura iki? Harabura sub. Sub ni no kurebwa. Aba sub ni bagiho bakore subscribe bakurikire ibintu basharinge ibintu bigende neza cyane. Nifuje kuganira nawe twa tumaze igihe cy'umweru turi mu gihe cy'icyunamo ntabwo inkuru zindi zisanzwe zari zemewe zose kwa ko twa turi mu bijyanye n'ubutumwa bwo kwibuka ariko hari byinshi cyane byagiye bibaho nifuje kuba nagushaka nkurikira n'ibiganiro byawe umaze iminsi ukora havuga ni
Nikanze tuganire. Yego. Ni kiganiro nabonye wakoze ku muntu witwa Niyushaka Théogène umuhanuzi. Théogène. Yego. Karosi ni kiye kintu cyatumye uhagurukira Niyushaka Théogène kugira ngo murwanye. Kamera aho nga. Bo ntabwo ndwanya ndamurwanya se ngo mbishobore. No umwami w'abahanuzi. Niwe muntu muhanuzi wa mbere mu Rwanda. Ahubwo jewe nahagurutse kuko ndi mu kumbano kugira ngo abakuremo ikintu bita amafaranga abibe muri make yego ariko yitwaje ko abanje kubasasira ko ari umuhanuzi rero ahubwo haza kwama kucishwa bugufi arafungwa afunzwe rero bisa naho umuvuduko ugabanutse kuko bamufunze niba ubyibuka yaramaze kwafisha umushinga wo gukodesherezwa inzu ndetse ngo ababwira ndetse no kugera kuri internet aba bari abarana yaramaze kugaragaza ko abonye mashini akeneye kamera ibiki n'ibiki byose mikorofone zihari ibintu yaramaze kugenda abishyira ku mugaragaro ko ibyo bintu bihari rero bivuga ngo nibishaka washakaga inzu 250,000 ubu uyu munsi arimo arashaka urusengero rwa miliyoni 600,000 n'amadorari 2,600 amadorari 2,600 jewe sinzi wenda n'abamene bameze bate ayo mafaranga n'umuntu uri muri United kugira ngo yatunge ni hatari ubwo rero nge nk'umuntu usesengura kandi ureba w'umuhanuzi bimazemo imyaka 20 igiye kuba numwe nasanze nibishaka ari nk'akagatego witegera wo bwawe ugira ngo wibe nyine ari ubujuru ugira ngo wibe hagati aho ngaho niyo ko bimeze niyo mpamvu rero nahagurutse sindi bwicare ntabwo nzica nuri bwicare ndakareka kubera iki se nibishaka kugera asobanuriye abantu arabanje ati nimufate mama pasteri umudamu wa pasteri inzahuke ati mubenure naguha umutikuri ntabwo ari ribuyo bigaragara ko cyakora Imana niho yaciye itwikurura nibishaka kumugaragara bivuga ngo rero nyuma yo gutwikururwa abonye ko agashinga gapfubye ahise azaniraho noneho yitwaje ko ari urusengero agiye kubaka abanje gutandukana n'uwo bafatanyaga uriya ntuze w'umusaraba TV barabanje baratandukanye bivamo bavuga uburyo ki abanje gusobanura ngo uburyo ki uriya mugabo ngo yamwibaga ngo yamwibye ngo n'ibikoresho bye yari agiye kubyitwa kubyiba aho ngaho ni ikintu kiba kigaragara mushiki wa uriya w'umusaraba nawe ati Théogène nagiye kumusura nsanga afite umugore ko se urumva umuntu uri mushaka urusengero rwa miliyoni 600,000 urazi uwo muntu ho 600,000 by'idolari uziko n'uwamuha inote y'igihumbi y'idolari iyi mvura yashira nta mbeho afite ndaza kubaza muri ubu buryo yego wenda reka duse nk'abasubira inyuma gatoya ku majwi ya Niyushaka Théogène yagiye hanze abantu bakayavuga mu buryo bugiye butandukanye nawe akaza kubisobanura abihakana ubundi akaza kubyemera ubundi akavuga ko ari tekinike y'umuntu yakorewe ko ari abantu bamurwanya nawe uyu munsi ibyo uri kuvuga ntekereza ko agufata muri abo bantu bamurwanya biriya bintu wabibonyemo iki kuri Niyushaka uyu munsi bigeze biriya nabibonyemo ubutubuzi n'ububeshyi ni ukuvuga ngo ni umutubuzi kandi ni umubeshyi nanabisubiramo ni umutubuzi w'umubeshyi wiyoberaniriza mu murimo ariko nyakuri ni umutubuzi kuko mu buryo bugaragara hari ugukora ikosa no kwemera hari ni umutubuzi kuko mu buryo bugaragara hari ugukora ikosa no kwemera icyaha iyo wemeye icyaha ugabanyirizwa ibihano bivuze ngo rero akora icyaha ari nkana abizi we yarabanje atanga amajwi umutipe aramurekodinga nako numva ko ni no kuri WhatsApp yarayamuhaye niba umuntu akanguriye umuhanuzi mugenzi we kujya gutikura gusambanya umugore wipfishirije umugabo akavuga ati buriya nuko ati imbeba iyo nta pusi iri mu rugo imbeba zihita zijya no ku meza aba ashatse kuvuga ko yashatse kuvuga ko Asiya
ubu byoroshye kumutikura. Ni ukuvuga ngo rero nyuma yo gutanga ari amajwi no kuyabanza kuyahakana, yagira ngo bigaragare yuko ibyaha byose yakora yafatirwa amatabyemera. Kugaruka byemera ni uko abonye bamwe yibeshyaga yuko ubundi YouTube nta kantu keza. Bamwe bamushukaga mu makomantari ati I love you. I love you. Hallelujah. Ugasanga baramubwira ati ni we muhanuzi uriho mu Rwanda, ni wowe amavuta muhanuzi. Urumva iryo nishyari bagufite, agira ngo baraza gushyigikira icyaha. None asanga akoze icya mbere ahakana, abona bose baramwatatse baravuze batura umuzimu uragatsingura gati gira gute na gute. Aravuga ati ibi bintu rero niba bimeze gutya nafashwe. Nibwo agarutse ati rero nagira ngo najugunye ibuye mu gihuru ndebe ikivumbuka. Arumva ati ubusura abona batari kumoka gute umuhanuzi muzima ukorera Imana iva yitwa Uwiteka abasha kuvuga ngo babanzu bamotse abantu bari kumoka bamoke nurangiza bamaze kubwejagura wowe naguha umutikuri umubenuru uhita utikura arangize nyine kubyemera hari abyagaragaje ko ibyo yakoraga byose hari agapangu abagarapanze kuko yaza kubihakana byonyine agahakana. So twari kubona ko wenda akaguma kuguhakana, twe kubona ko wenda banegitinze amajwi ariko kuza agahakana agahita yemera byagaragaje nyine ko nawe ari umwe muri ba bandi b'abatubuzi. Bamwe batafite umugore abona ngo ati ntawe atavuga ati n'ikimenyimenyi mu kwa karindwi mfite ubukwe n'umudiaspora. Impamvu atari kwemera ubukwe ni uko buri munsi aba afite ubukwe. Kuko mu ijambo yivugiye impamvu atari kugira gute impamvu atemeye ko afite umugore ni uko buri munsi aba afite ubukwe. Ubukwe bumeze gute? Buri gihe agira abukwe mu bagore tuzi bazwi amaze kuryamana nabo kurongora nyuma yaho atandukane n'umugore baragera hafi batandatu. Muri abo bagore bose rero ubare yuko ubwo niba hari uwo bapfuye ibiryo yamuhaye ipura barosubirana uwahaye nuko bivuze ngo uyu munsi niba ishaka ntabwo ahakana ko afite umugore ahubwo afite abagore. Ni impamvu nuko abamubwira ko afite umugore kandi afite abagore. Ni impamvu umugore atamwemera? Yego, afite abagore ntafite umugore. Kuvuga tujye mu bwinshi n'ubukeye umugore bisobanuye umwe abagore. Iyo byarenze umubare rimwe biba byabaye byinshi rero abahubwo bajya mu gakwa afite abagore. Uko yabivuze bavuze ko nta mugore abana nayo mu nzu n'ikimenyi afite sheri w'umudiaspora bagiye kuzakorana ubukwe ariko kwa karindwi ihogoza rivuga ati ninkubona ngo naho nahitamo nahita nipfi. Buriya rero nibishaka navuga ngo aratwengeje arasekeje kubera buriya hari ukuntu umuntu arwara niba nahita toroma bikazatuma nyine yimera nk'umusazi yimerera uwo nyine. Yamuvuze ni serie y'umubonye ubona ameze nk'urwaye toroma mbega kuko nibyo yavuze umunsi uzasubiremo ntabwo aribyo ejo avuga bivuga ngo rero ahubwo ka kabazo yavugaga ko Ezekiyeli azahura nako umwera wahereye ibukuru uhita ukwira hose yarasaze mbe kuko urebye umuntu muzima uzi ubuzima buri buhari uvuye muri gereza wabwiraga abantu noneho uyu munsi arimo arataka ati noneho mwifate ibyo bintu byanjye bya kera narabihaniwe mwibisubizaho kandi ibi bintu biri kuri YouTube ati ndabajyana muri rimbu muntabare rimbu kandi warabihaniwe bikiri ku macano ahubwo iyo aza kubwira abanyamacano bagakura ubwo ibyo yari yarahanuye kuri cano naho igihe bigihari niyo mpamvu rero afite ikibazo. Uyu munsi afite ikibazo ni nacyo kibazo gikomeye afite kuko uyu munsi arakora ibintu adabihagazeho. Umuntu utajya uhagarara hamwe Bibiliya ivuga ko ameze nk'amazi rero ahora atemba. Ubundi iyo ugiye mu kintu kuba umugabo ni kimwe, iyo utangiye rero kwivuguruza mu byo wavuze akenshi wisanga wisamye wasandaye. Niyo mpamvu rero usanga iki kibazo aricyo kiri gutuma ahakana umugore
kandi bajya kumufata bamusanga bishaka Theogene atamarira aranyishe kuko nasizi wanje abana badafite ubaye ageze mu rukiko Theogene atamarira aranyishe kuko nasizi wanje abana atazajya nitabarurutse hanze akubisa amarira hasi bacamanza baramwumva rero uyu muntu impamvu mubona ko afite aka kantu kakabazo nuko uyu munsi nuwahanuri iyo bamubajije batese ko ahanure mama Gasaro yuko umwaka wa 2024 utazageramo adakikiye kwatakikiye ati buri imana yarisubiye buriya rero umuntu ukubwira ngo imana yisubiye reka nkubwize ukuri uriya muntu nushaka niba ari n'inshuti mugendere kure kuko yakora n'ikintu runaka nawe ukabize bivuga ngo nicyo kibazo afite uyu munsi yisamye yasandaye na bwa bucano butoya yajyaga avuga ngo ntiyapfa gukora ku bucano bw'ubushenzi yego ni ukuvuga ngo uyu munsi yabwifuje yabubuze uyu munsi ari gukorana noneho n'ubw'abasambu 200 nabo batarimo kubera iki amacano yamuta yamuretse yahitiye kubeshya yararangiye abantu bamenye ukuri uya niko bimeze abantu bamenye ukuri icyubahiro Daimoni icyubahiro araza akagushuka ko ari wowe muhatari ariko Imana ishyira ukuri hanze iyo ihageze ikinyoma gihita cyamburwa intebe bivuga ngo ikinyoma cya nibishaka cyambuwe intebe rero uyu munsi arakeye bagiye kumubona umuriro yacanye niwe agiye kota bivuga ngo uyu munsi umuntu uwo ari wese yamenye Theogene nibishaka wijejishirizaga mu bantu zibukakaye ko ariwe muhanuzi uzi kuvuga ukuri adace ku ruhande niwe noneho ugezweho abo yavuze ko bagiye guhunga igihugu ngo babase ahubwo ngo babafate hakiri kare uyu munsi niwe ahubwo noneho ndi kubona ugiye guhunga Karo uravuze iryo jambo wenda mpita ntekereza mu mushinga yavuze afite no gushaka 600,000 zukagiye gushinga urusengero kandi nibishaka kuri dosiye yari afite akurikiranywa ari hanze igihe cyo kuburana kiwe buriya ntekereza ko kiri no hafi kiri hafi se nkibaza nkavuga ni ubu ntiyaba ari gukusanya amafaranga kugira ngo ahite ahunga igihugu nanjye niho mpereye atazaburana nanjye niho mpereye kubera ko uyu munsi yaravuze ati mufate umuyobozi wa ADP hakiri kare agiye guhunga arariba ayitorero ahita ahunga ati nimumufate hakiri kare noneho nibishaka yarebye tike yayibuze aragenda arasanga asanga nabona ziriya 600,000 arahita agitoroka byirutse rero ntabwo abizi ko nibe niya yaka kiva muri gereza nta muntu ataravuga ku benura wenda ntiyari kubura n'ibihumbi 800 bamuha ariko uyu munsi arimo arasaza imigeri kuko uyu munsi ahubwo ntihagiye n'umanatanu abanza akurikiranwe n'inkiko birangire agirwa umwere nawe nibamufasha gucika ayo akeneye aracyo nose wagwa ibihumbi wenda tuvuge ibihumbi wenda tubare nka 10,000,000 ugira ngo gutoroka ntibyoroye n'amaguru wanagenda ufite amafaranga biroroye rero yabuze yaje azi ko ari buhita yabona ari buyabasaruremo abavuze ku benura ageze ati ku benura imana ibimudari twikuruye bihita bipfa byose dore igisambo iminsi yacyo ni 40 dore 40 yari ikwiriye imana iratwikurura ikuraho umufuniko niyo mpamvu ubona nibishaka yavuze ati miliyoni ariko sha nibishaka miliyoni 500 500 ibihumbi 500 y'idolari 600 ngo apresi ibihumbi 600 ngo nayo sawa bivuze ngo uyu munsi ntabwo nibishaka arashaka gucika ahubwo bayamwima bamukurikira n'inzego zimube hafi ahubwo babe bamusubijeyo babe bamukurikirana ari muri gereza kuko nyuma y'aho afunga ati nibishaka ashaka gucika igihugu cyane rwose ushingiye ku ki Bwana Carlos nshingiye ko uyu munsi aracyakurikiranywe n'inkiko
Agomba kuburana mu mizi. Agomba kuburana mu mizi. Kucyaha kurikiranyweho. Kucyaha yakurikiranyweho cyangwa kurikiranyweho. Ko ntaragirwa umwe. Yafunguwe byo gateganya. Nagateganya. Nk'umuntu uzaburana arika ari hanze. Bivuze ngo uyu munsi ntabwo yemerewe. Niryo dini ari kuvuga. Ngo byenda bibe mu mwaka cyangwa mu myaka 5. Ni umuntu uri mu gateganya. Ahubwo navuga ngo nkeneye amafaranga. Nicikire nigendere. Kuko ibyaha akora yakoze nanubu ntibirashyirwaho ku ntuzo. Ntibirapfundikirwa. Ntabwo birapfundikirwa. Yego. Rero bivuga ngo uyu munsi ahubwo buriya hari ukuntu wicukurira wigeramo. Nyakuri uno rwo bari kwicukurira. Icya mbere cyo buriya y'amategeko amaze kugukura muri gereza akagushyira hanze uburi mugenzurwa. Bivuga ngo ibyo ari gukora byose bigize ibya kuko nyakuri niba uri kwaka amafaranga miliyoni 600,000 nawe wumve ko ari ikibazo ni nyinshi yo kuzimaza iki none uti ndashaka kubaka urusengero nta bakirisi tufite none se tuvuga ari kuvuga ngo agiye kubaka urusengero nta bakristo nta numwe afite kandi umuntu wemereye kwaka inkunga z'urusengero ni umuntu basi ufite urusengero kandi ufite n'abakristo cyangwa ministeri nta na groupe afite bivuga ngo wenda araheraho avuga ati ngendagira kandi none muri iyi minsi ntabwo gushaka ibyangwa nubwo ari kubeshya ngo afite stati ntayafite stati y'itorero buriya ntayafite banza ubone iya ministeri ya ministeri bagiye baragusaba amafaranga bari kuri konte baragusaba ibiki n'ibiki abanyamuryango byonyine birasaba umuntu wize basi ngomba kuyobora amashuri kaminuza ku rwego rwa kaminuza ngomba kuyobora iyo ministeri ushobora kuyobora iyo ministeri niba ushaka niyo bishop no niba ari we bishop niba ari apotere nta namashuri wenda 6 yisumbuye afite uyu munsi nagira ngo mvuge ngo ibi byose arimo ni agakino ko gushaka amafaranga kugira ngo yiguruke atoroke igihugu none mvuge iki oya ashaka gutoroka igihugu none arayaka ngo arubaka mu isambu ya sese aragaragaza ikibanza aragaragaza itorero se basi ni ministeri kwayo mafaranga yoba nk'ubu ni urugero nk'ubu mfite gurupe abacuzi maze niyo baturi ibihumbi batuye 15,000 inama iraterana bakavuga bata amafaranga yatu nge sinshobora kwemererwa kuyakoresha uko nishakiye n'aya minisiteri niyo yajya gukoreshwa barakora inama kuko naya ahubwo niyisabire yisaba yitwaje urusengero kuko twumvise church ni urusengero nyine ni komite y'abantu benshi none se kuki ugiye muri RGB bakubwira bati hakenewe umubitsi umwanditsi umuyobozi wungirije iki n'iki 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 kuzageza ubwo se urumva uriya nta wundi agaragaza nyuma yo kubona ko zayo ni temple irimo ingurube irimo ADEPR ari intuze harimo ingwingi agiye gushinga uruzima agiye gushinga urusengero ngo rudafite urutarimo ubujura rutarimo gutura rutarimo umuntu ntanumva umuntu hatarimo no gutura nta natana afite yo gukodesha na sari impamvu atakodesha yabona yo kwishyura sari ngo kuko ngo agira ukuri kwishyura oya ngo Imana ariko ntiko Imana ntiicumbikirwe Imana ntiko ariko umuntu uwo mwuka mubi wabazimu wavuye none si Imana harya Yesu avuka bagiye gutira iki ntibagiye gutiraho Mariya byari kirarukinga ya Imana idakodesherezwa Mariya yari kubyarira mu nzu ya Yosefu ariko bemeye kujya kumutirira ikiraro kugira ngo abyarire ntibanamutiriye inzu ariko uwo mwuka mubi wavuye icya mbere Imana ntiba mu mazu y'abantu yaravuze ngo muzagera hose hazaba ahanyu bisobanuye ko aho uwo ari we wese waba ukodesha waba udakodesha n'akabari wagenduka akabyaza urusengero none se sibyo none se abatumye iki ngo yaje gushaka icyazimiye
yaje gushaka icyazimiye bivuze ngo nahara mu kabari hari mu mubari ni naho hakenewe ivuga butumwa kurenza mu nsengero kubera yuko mu kabari hari hakenewe amavuta ari butumura mu are kuri cupa akaza kwatura agakizwa imunda yirya harya niho hakenewe umuntu uza gukizwa akakira Yesu ikibazo cy'uyu munsi turashaka gukizwa ngo tukagumane kuko ntako tugifite kubera yuko hari hanze hari abarushye kuko biravuze ngo yemwe abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura bisobanuye ko rero uyu nibisha kuvuga ngo ntiyakodeshereza imana ngo ntibuze amafaranga Yesu yambaye rugabire imyaka 33 yamaze rugabire imwe apane byiri nikanze imwe none ibyo kwirwa abantu bigize banyabyubahiro natubwira ahubwo ko ari gushaka aha natanatoroka ahari busiga aba bari abana ari gushaka akabanza azasigama abana sigama abana agiye se Imana ntiyamubwiye ko batazongera kumufunga ariko iyo mana niyo kaca Imana yambwiye ko shaka udafungwa muri iyi season akazafungwa mu yindi akose bine turi mu maseri bivuze ngo uyu munsi nibishaka nabwiza abantu kuri abwa ati inshuti zanjye mvuye muri gereza nta mafaranga mfite nk'ubushuti mwambwiye ko mufite mwanditse ko mufite mu biganiro byinshi cyane mwambwiye ko mwunkunda byo gupfa none aha ngaha ni mumpa amafaranga ngura akabanza munakanyubakire ariko ye kutubwira ngo nibamuhe miliyoni ngo amafaranga miliyoni 600 ngo yubake urusengero rwo bakira abaye ba Kristo safite ni no wase ngo tuvuge ko ari inkunga agiye kubakiramo abantu ahubwo natubwira ati ndi Nowa Imana integetse kubaze kubakamo inkunga kugira ngo mungishirizemo abantu yego naho ibyo kutubwira ibyo kuvuga birabyo niyo mpamvu nazatuza oya amahoro ugomba kumuha yego karo wenda tusa nk'abagana ku musozo reka nkubaze no ku yindi nkuru y'umuntu umwe numuvuga butumwa yitwa Elise nyiri Saro TV nyumbere uko twinjira muri ibihe ari kiganiro yakoze yata ku muvugizi wa RIB bitewe nuko yamuvuzeho amwitiranya cyangwa se amvuga ko nawe akora ubwesikoro bwo gusengera abantu akabahanurira akabesikoroka akabaca amafaranga nawe bamugarukaho Elise kubyihanganira biranga akora ikiganiro ntekereza ko wakibonye narakibonye ya nkuru Elise birabereza yakoze Elise se uburyo umuzi n'umuntu usengera abantu ko kaba amafaranga cyangwa se RIB yaramurenganyije ibyo gushima tubishime nibyo kunenga tubinenga RIB ntiyamurenganije uko n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha kugenza bivuga kugenzura niba baramugenze bagasanga icyaha kimuhama cyangwa se biri mu bikigenzurwa kuko ntabwo bamushinje bavuze ko bivugwa cyangwa se hari uburyo bafite amakuru bivuze ngo RIB yo yamaze kugenzura yaragenzuye isanga yuko nawe iki cyaha gifite cyo kusengera abantu baciye amafaranga akababeshya kandi koko ibintu byabo ni nabyo ubunje kuzira biriya bintu barabeshya nta gatwiko no gutegura kuko babona abantu bafatiwe mu buhanuzi barabiteguye ibi bintu byabo birateguwe ni ukuvuga ngo icyitonderwa ibi bintu byabo birakorwa amasaha noneho bose bafite za YouTube channel barabitwikiraho bakiha amazina barangiza kugira ngo bahamagara abantu babone uburyo kibaye ibyabo bakabirya yego ntabwo umuyobozi wa RIB Elise ya icyambere koko nawe nubwo ari umuntu ufite mu nshingano ze kuba yagenza icyaha kandi uyu muntu noneho afite abo abayoboye ndetse uyu muntu Elise avuze ngo aje kumurega nyakuri ngo ntabwo ari bumworohere uyu rero Elise icyambere mu makosa birafite ikosa rya mbere nuko yararengereye burya ngo kirazira na Yesu yaravuze ngo nimujya kuvuga mubanze mugaragure ururimi karindwi ubu
ne gusohora ijambo ngo kuko ijambo riva mu kanwa kawe niryo rishaka kukwicisha cyangwa rikagutsindishiriza rero iyo tuhageze tugera muri zero ko dusangarize hariya yakoze ikosa ryana byaye icya kuko amaze kwataka amategeko yatatse amategeko icya mbere umuyobozi wa Ribu ari kugaragaza abanyabyaha b'abatubuzi mu bihe bitandukanye aho bibye abo bibye ku mastasi atandukanye ku biki n'ibiki ahita agera no ku macano ku bantu n'amadini yerekanye abapfumu batuburira abantu bababwira ko bari bubakoresheza iyo myuka yabo bakabakora ibitangaza bakaba amafaranga binyuza muri iyo myuka ahita agera ku bahanuzi hazamo iri sarotive uyu mugabo usibye ko twese tugahisha muri kopi tugahisha kopi uyu hari igihe uzi ko wibye ariko nyakuru wibye mwibanga Erize ni umuhanga kuko icyo yakora cyose yagikorera mu buhanga afite akarimi gashyeshya n'umugabo usa naho wubatse ikintu yitinyisha bamutinya bose afite ikintu afite muri wa kuba kugaragariza ko kumuvuga ari ryo kose akaze ibintu ari umuntu ukaze utavugwaho gutegekera umuriro ukaze umva noneho uvugaho agahita ahabwa amabati yubatse inzu yose ashaka uyu mugabo ni umuteguzi wa danje ndaguha ingero ebyiri kugira ngo atere ubwoba murangira tsiyeri n'iterabwoba ariko urazi kwataka itegeko umuntu arimo aragaragaza abanyabyaha bari barazengereje abaturage ndakugezayo mva ubundi mwebwe iyo mukoze ibyaha muhanwa nande we urazi buri ushaka kwataka ariko hari naho ugereza ukagabanyijwe biturutse none n'umuntu ubasha kuba yatera ubwoba we yabanje gukanga ariko nkubwire ngo jye niyicare muri Ribu narabibonye ufite n'ibyo wakanga wa mugabo we uzabanze ugende uhirirwa umunsi umwe uhicare urebe uburyo bari mu kazi buri kanya buri wese imashini ziri kuvuza induru wumva urebe abantu baza gutanga ibirego n'abagira gute njye nahicaye amasaha agera muri atanu hariya kimihurura ndavuga nti karabaye ibi bintu aba bantu bafite akazi kenshi rero bivuze ngo uyu mugabo Elise yabanje gukanga inzego kugira ngo ibyo azajya akora batazongera kumuvugaho ariko nyakuri buriya kera kare mu bintu bibiri nashatse kuvuga afite icya mbere nyuma yaho agaragarije ko yatatse umuyobozi wa Ribu yahise agaragaza ngo umuntu ngo muri iki gihugu umukire umugwizatunga wamwemereye ngo kumuha ngo kumwubakira inzu y'ikitabashwa amasima yose ndetse n'amabati yose azakenera ngo kuko yamusengeye ngo nyine ngo aragiye kumuguza akamiliyoni kamwe ngo arangije aramubwira ati ndashaka kuguha ikintu utazongera no gukodesha ngo yanajeje umutima wanjye ngo ubu nanjye ngo wa wundi ngo utaragiraga ngo inuze ngo mugiye kubibwira mama ngo rwose ngo ibi bintu icya mbere ugaragaje wasuzuguye ubuyobozi kandi none ntarahamagarwa yahabwaga warning niba nta nubwo ari umuntu wari ushinjwa ako kanya ngo abe yicaye nk'uko bari abapfumu bari bibahicaye ahubwo we yahabwaga nk'uko babanza kutubwira bati murimo murakora ibyaha murakora ibibujijwe nimugerageze muhindure ibi byo bibaho noneho umuntu ahise yataka ntaranamenya icyo yabivugiye ako kanya ahise abivuga hariya rero ugaragaje ko kera karunasuzuga umuntu n'imana ibigukuremo igitangaza abizera imana ugaragajemo noneho ko kuvuga murangira uhise uhabwa n'amabati nako n'inzu yavuze ko ari inzu ngo uri gushaka ikibanza cyiza uhise unabisuzugura umva ukuntu yahise abisuzugura yahise avuga ati none aha njyewe
noneho munzanire ngiye kureba ikibanza cyiza hantu heza mwebwe nimwohereze note nimuzohereze murebe kuri nimero iri kuri ntuze kuri ku Isaro TV nimurangiza mumene hi note ngende nguri ikibanza na nacyubaka ndabazi ko muri abafite imitima myiza tuziko iyo ngo yazize kwaka kandi umuvugizi wa Ribu yavuze ko agiye akabantu amafaranga y'indonyi ababeshyeshya kubasengera none ahise aka amafaranga none nabisohoje ku mugaragaro ahise nabivuga nta n'imisi ibiri irashira kandi yakoze ikiganiro ateze indoro ata abihakana twibuke ko yari iki kiganiro yabigaragaje ku musoko wa kwa gatano nibwo akoze ikindi yakikoze cyambere kwa kane ikindi atagikora kwa gatano agaragaza ko agaragaza ko yahawe inzu none harimo aguri bibanza anavuga ngo none nimwohereze note munyohereza amafaranga akoze cya kindi none bari bavuze muri ya dosiye nukuvuga ngo uyu mugabo icyambere arashaka nicyo nakweretse cyuko murashaka kwiyumva agasuzugura ubuyobozi kandi ubuyobozi n'ubusuzugura ngo mfite umwavoka ngo ndaje muhiga ngo mwebweho ubwo none ahita agera ku ba YouTubers aravuga ati mwebweho ubwo bucano ati mfite umwana umuhungu mu gikari mwebweho arabamera isomo ati nubwo kandi ahantu umuntu agakanda ahantu tukakubita udusitirayike dutoya tundi mukazanshaka atari igihe uzanampamagara nkuryane sini nkwihorere ati naho abandi bagenda ni ukuvuga ngo umuntu muri make yakangaga aba YouTubers bari bafashe irankuru yakanze nanjye yarankanze icyo ne na mukozeho ndagisibada icyo ne nashyizemo ntuzeye ni ukuvuga ngo uyu mugabo icya mbere yibitse ikintu cyo gutera ubwoba atarebeye ku muntu n'umwe ikindi cya kabiri mwibutse ko Petero yari umuhanuzi Yohana umubatiza yari umuhanuzi ni nawe weretswe ibyahishuriwe Yohana uyu Filipo yari umuhanuzi nande Eliya yari umuhanuzi Elisa yari umuhanuzi abahanuzi benshi bagiye bicwa bamwe na bamwe bazize bari abahanuzi ba Yeremiya bari abahanuzi none icyo kudukanga ngo ufite isaro ngo ufite urusengero ngo ufite iki ntabwo wavuga ngo ufite urusengero kandi urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwakupimye rusanga yuko nawe uri umwe mu bantu bari kuriganya abantu iki rero yakoze cyo ahubwo aze gusenga cyane iyi nzu ataza kugenda itarava no muri ntuze no muri fondasiyo niba nakabanza itegeko ryamaze kuryinjiramo kera kari itegeko yamaze kurisuzugura kandi yanapfobeje umuyobozi w'urwego rw'igihugu bushinja cyane kuko burya ngo wibahetse aba yigisha uri mu mugongo biba bisobanuye ko kera kare niba koko we wari wanarenganye ariko hari undi muntu mutinyuye kuko uburyo umuntu umuyobozi wamaze gutinyukwa n'abaturage ni hahandi uzasanga abadaso ajya kwaka umuntu wenda ibintu arimo azunguza mu muhanda bakajya kumukubita kubera iki hari ababanje kubatinyura mbere rero naze gusenga cyane niba ari n'umunyamasengesho yicara avuga agende kuri Riba pfukame hari mu kibuga avuze akarura ati murangira tiyari we mumbabarire urwego rw'igihugu mumbabarire ndetse na perezida wa repubulika nawe ambabarire niho biza kumubera byiza naho bitabaye ibyo kamubayeho nkwibutse ko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ntabwo bupfa kugufata tuganze tubigendane barakwihorera ukora ikintu bakicecekera ni ukuvuga njye narabibonye uhereye ikirego ushobora gutanga utanga ikirego n'amezi atatu akaba yashize kubera ko bari kugenzura ibyo ukora none aka kanya njyewe n'umushaka w'ibyaha ntiyabibura maze nanjye w'umuntu ndabibona wenda dusa nk'abasoza ugira ubutumwa uhereza nibishaka Theogene gihe ubutumwa naha nibishaka nuko yakwicara kuri kamera nkuko yicaraho agahita avuga ati nsabye igihugu cyose imbabazi nsabye umuryango wa Theogene nzahuke imbabazi asi yamusabye imbabazi
ninzawuke zose n'abapfakazi bose kuko aka kanya ubugaragaje ko iyo aba badafite abagabo imbeba zijya ku meza yabo ubuga uvuze ngo injangwe idahari ngo imbeba zivuga ku meza none ukahita ubwira akana k'agahungu kataranashaka kakabwira ngo kajye kumubenura kamutikure aho ngo basuzugwa abapfakazi asabe abapfakazi bose imbabazi narangiza asabe abantu bose abanyarwanda imbabazi ababwira ati gena ravangiwe ndangije nkora ibyaha nimumbabarire n'Imana imbabarire ntegereje urukiko ko rungira umwere cyangwa se rukamfunga ntahanirwa ibyaha nakoze cyakora abafite imitima ifasha nimumfashe kuko ubukene buranyishe ndashaka kukubaka akazo uwo mu diaspora nkazabonaho murongorera naho ngaho none si ibindi nibi ariko uzi ko Dawidi yemeye guta ibimyira imbere ya Sawuli cyarariza aravuga ati ndapfuye noneho karabaye ngo arisarisha ati ibimyira n'inkondo rero iki ni ikimenyetso cyo guca bugufi narangiza nareka kugenda abeshya abeshya byararangiye yaramutwikuruye kandi aracyakomeje kumutwikurura umutipe Noheli araje ati tusangira inzoga ati nimwumve ririya jwi ati uravugaga ati yaho ati niwe ati niyo ibishaka twari twasinze twese nge nari ndimo mbyinisha umukobwa nawe ryasinze yamenetse ariko uraza umuntu ikimenyetso gifite mwana umushinja icyaha gifite umushinja urimo kubwira ati nge dusangira inzoga tuba turi kumwe tuba twagiye kuzinywerahana kandi koko hari abantu benshi bagiye bavuga ko n'imishaka y'inkwi ubwo se wamwe na nepaka babivuga bakoranye none igihe kirekire kandi wamubaye hafi mu bintu byose ubwo se arahakana iki nage n'imbere y'abantu ahubwo agiye ngera abatizwe bundi bucyashya bamukubite mu mazi bamwinike baramukura abatirizwa he muri ADPR ajye muri ADPR se yamwakiye umushumba w'i Gasave yasuzuguye abari umurambika y'ikiganza ingwingi narangiza mukubita ikiganza avuga ati mwana w'Imana agenda noneho genda wicare babanze bamwicaze nk'imyaka itatu babanze bamwigisha agakiza nibirangiza nibishaka yongere ahantu naho ngaho kandi ubwo urwanye narukaze reka dusoze tugushimira cyane murakoze dushime n'abantu bose mwabanye natwe mu kiganiro mukore subscribe kuri Carlos TV Inzozi TV ubundi ibintu bijye bigenda neza cyane turabakunda ibiganiro byacu nakagaruka.